Ndabona man ibintu bisigaye byarakaze Melody. Rwose ndabibona. Ntabwo sinzi impamvu mwebwe mutanzanire ahantu umuntu yajya gushitura inoti. Ako man, hariya hepfo bobo hariyo ibyana. Ubwo ibyana Byahaze inote. Byahaze inote, si ubwo icyo kintu uba wakibwiye kare? Aba yabyishe, aba yabitubwiye kare. Cyaba cyabyishe man, iki ngiki kimaze kuzana ubuzozo mu kazi kose. Ubu ngubu noneho urabona dore ukuntu dusigaye tumeze. Ubu ngubu tugiye kwikoza he? Hari epfo wa kintu. Tubanze dushiture ibintu byo kwambara n'ibintu byinshi by'imirire. By'imirire rata wa kintu. Wowe utangiye kuzana ibisozo mu kazi sha. Ubwo se urabona twaraturutse icyaro tuje gukina? Oya. Twagiye ahubwo. Ahubwo tugende man. Genda bizi neza. Uko man amashuri nize. Mfite njyewe 3. Twa turi twanese. Ako nanjye nubwo mfite rimwe ryanjye nabwo barinywemo kubera kuba uwa nyuma. Ako nanjye nagerageza. Nacegesha nibwo bwenge bwawe. Umutwe wawe nta n'ubwenge wagira. Nta naho dutaniye nubwo dukoreye. Umva ndogo sanje. Ubwo rero gahunda imeze ite rero? Ya ushaka ahantu twakura akantu rero ko kurya. Wakintu uwo muti hano n'uyu nguyu. Urumva? Tukigera kuri groupe ya mbere kuri sanga ziba ziki. Zikwisha ibintu. Aha, umva kuntu tugiye kujya tukayibwira tureba. Ati ubu ngubu umubugonganye n'umumotari none leta yapanuye iri kwaka imisoro wakintu. Urumva? Ukaba no kumva. Noneho babigira ubwoba nyine kuko bizi ko bikora fraude byataye. Bigahita bivuga ati reka ducomoke wakintu. Urabizi se? Urabizi? Ndabizi. Yaba data we ndagukubita jeto. Ngenda fata. Nakwisubira ufite. Nawe urabyemera. Urumva urimo neza. Wafasha afari. Ubu ni umunsi ndararane man. Nashizeho irasi. Ayo umupira bari mu kesheho bibiri. Fone irahenze. Twagiye. Fata twagiye. Urimo. Umukiryango. Mwese bibaye. Reka babwire rero ibintu wakintu ukuntu ibintu bigenze. Hariya hirya rero ibi habaye impanuka. Umubu ugonganye n'umumotari. None umva ikintu kibaye. Urumva? We Sasha. Wisara umva ikintu kibaye. None leta yapanuye irashaka gutanga iki umusanzu ngo injaje wo Akabazo uno mujama wanyu kaza tutera ibintu cyangwa muje kudutera. Oya nawe wapi kwebwe ngo natwe tutari kwiruka. Idire turutanga. Ahubwo natwe twaje. Namwe muguruke. Abantu iwasayiriye we. Tana kuzikora uko bari nuko bari. Tana kuziko bagaruka. Ndebe iyi ni tachi. Ayiguhare. Ese ni uyoboye amabandi cyangwa ni cyo ayoboye? Umva wowe tuzi umva se umva ukuntu Ako tuzayagabana. tuzabanye rero ntabwo mubizi ko wowe turi mu koperative imwe wakintu. Turebera turumva. We mubikupo. Umva mubwire. Tuza gatoya buriya. Biriya bicamo. Ushobora mu kanya kugaruka. Irakanye neza uzi kubitaka. Siko namwe muri abanyacyaro koko. Iki ni igitaci cyo uvuga ibitaci bimeze gutyo nyine. Iyi ni tachi. Nibyo bita ibitaci rero. Sigara bwa mbere Sasa rero nyibonye. mubwire. Ako mana kakanga gakurikiza. Ngaka se. Ngaka karafotora sha wakintu. Umva rero nibi bintu yase niba tuzajya tujya kwahera. Nta kingi nzajya kubita n'ingegera she ishaka kuzana umutwe muri. Umva rero mubwire. Dufite n'icyangwe. Ibyango nyine ubundi tuzajya twikwiza ubusuti nyine ubundi twikoze imiroti nyine tujye natwe gutwika tu mu bupare nyine buhara Kigali Kimironko. Ahubwo se reka nkubwire ibi bintu wabikangaho. Tutegereze ejo ni kwa kangahe? Ejo ni kwa gatanu. Tuzarema hehe? Kayonza we okay wanyu Caritas. Reka ahubwo dutuze tubanze tumenye bikangaho. Uretse mwana ko twirukatse. Nta bintu twe dufite. Polisi. Itonde mwe. Abapolisi bari Na fone yawe. Na polisi bavuze ntabwo yaje. Bivuze ko babajama. Batubeshaga. Bari Batsimbuye umuzigo. Ndi kwa boro zacu. Ese turirirwa iki mana? Mwana tugwana turi kwa boro zacu. Tugere, mana. Twagiye. Mwana mwitonde. Bane bashobora kuba bayishe. Numvise, niyo witwa, n'ubundi wari wandiye. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe rwose. Gushyigikira sabu mukomeza mushyireho mushiyaringe like comment kuri Rukara TV ku buryo rwose mujye munatwandikira niba video yagushimije ubwire ngo video yagushimishije. Ikindi noneho ubu ngubu turi no kuri Felix Show TV. None ubu ngubu bigiye kuzona n'abara bose mujya mwumva nyine mu Rwanda bakomeye bose niho bagiye kujya bahurira. Ubwo rero inkunga yanyu turayikeneye, mukore subscribe mbere na mbere kugira ngo mukomeze mudushyigikire. Ciao ciao.